Utabyemera, ugomba kubyemera. Yabase cyangwa ejo bundi barankubise wenda kunyica, urangije uba wakoze ikizana ngo ugire sinziyara, njye sinziyara. Nakuzaniye kugira umbyarire, none umaze imyaka 5 utabyara. Mu gihe utemeye kubyara rero, wemere gukoresha icyo ushaka. Sinagusabye se? None se hano ko yamaze imyaka 90 atabyara, yavuze ko utabona urubyaro, nanjye ni muri myaka 90 nzabona Ibyo ni urubyaro. Ibya Hana. Hana muri Bibiliya tubyumva utyo. Hana igihe atabyaye wowe warabibona bamuha urubyaro, waruha kubera icyo ushaka kuzana ibyo ngibyo. Urugero wese urangije. Umva. Birakubivuga. Ahubwo ko ndi bukwice wowe. Umva, tugende. Uragenda ujya ibya Hana. Hana, Hana ni iki? Genda. Wumvise ngo Hana nashaka muri imyaka 200. Wumvise? Nakuzanye, ngomba kugukoresha n'icyo nshaka, ngo Hana sha. Aka amakimbirane no mu rwerancanze sigaye ameze nk'umupira w'amaguru neza. Kiriya kigore ni ikirere, kiriya kigabo ni icyape. Gusa niyo kipe iri butsinde ndabifana. N'ejo bundi nabyigiye televiziyo, ntibikomeze ibirwane, ndabyibona n'ibindi. Uwo mutwe nushaka kwice cyangwa ucikeho. Wumvise? Icazwe. Wumvise? Wumvise? Uriya kumvise? Yewe, rwana si ubundi biba byumva, nta nubwo biba byumva. Waje mu rugo rwabyo, ndaje ndabikukora uretse. Nkubita njyewe. Njyewe nkubita. Njyewe nkubita sha. Reka nze nkwereke. Ndakwica icyo nzi cyo. Wumvise? Wumva? Urancitse, urancitse. No. Ndabona yabigiriye neza, mbitwara televiziyo n'undi nta filime byari kureba, ntajya ndibesha muri byose byikorera filime kwirirwa bigundagurana. Uretse iranga ko nayirahe n'indaje ndabijyana nabyo nkuko najyanye televiziyo, n'ubundi nta nubwo bazabirya. Urabona gukira ngo gake ko gumwe n'ikamyo yo mu mashini ikora umuhanda ikagikuramo umutima n'ibihanda, uzi ko ntabyo kigira muri sozi ngo ukuzivanye aho wazikuye se wazimaze ngo nanjye njye kwiyibira, mbwira he? Bw'ibihene cyangwa ingurube wanjije ibi, iyi hene tugende cyangwa bagufatira hano bakumena uwo mutwe. Tugende. Nikoye kumbona muri kwirukanka muri mu biki? Uzi ko umugore wangonze nkagera nagitorose? Akitorosi wavuze yuko ari Scania A cyangwa Samuterera B. Urumva? Sibye ko nyine njyewe n'umugore wanjye tuba turi muri siporo. Ntubona n'agapira mba nakuye ko njyewe n'umugore wanjye, niyo mpamvu nazanye ikigore kingana kuriya. Mba ngira twiruke, twongere twiruke, ubundi n'ahamanuka tuhacurike. Wumvise? Ahubwo se iba uri kunywa ni ibiki? Mo sọ fún yẹ ẹ, mo sọ fún yẹ. Rekera abantu mutakigurira ko mbona munywa cyane. Ah, n'ubundi burabishye. What? Chérie! Garuka! Garuka tugarukira. Ubibonye neza, buriya ubwo afatishije inzoga ni nk'urubondo rwumiye ku mbwa. Buriya ndagiye mfata utuntu twose nducucure, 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 ubundi nigendere. Ariko ningira Imana nkabona umukiriya uri bubigure, ndaba mbonye itike ijyana iwacu nubwo ari kure. Ngize n'Imana nkabona n'umugabo unjyana. Sha, umva, byose nahita mbimwinkera. Reka ngende, buri ubwo yicaye hariya arahava saa 10 z'umugoroba. Nyine rekaze. Chérie, njyewe namutoje siporo kuva mu bwana kugera mu bukumi. Njye bamumbyariye naramubonye ko ari njye uzamurambagiza. None nawe uraho mu bidufu. Tebuka rata shushu. Aha, izo siporo zanyu Shushu nzaba be, ndeba. Bebe swe. Tebuka. Wese rambe ubwo iyo nzoga urayijyanye wazanye nk'inywera. Chérie, iki biscuit biscuit bombo bombo. Karoti karoti mwe. Rambe, kuva na kera twari inshuti zana mbe nisomera. Ariko urarinda unyiryaho umugore wawe, simbona afite amaraso. Ntabwo ari amaraso. Ese umukubise icupa, umukubise Umugore ishoka, wanjye. umukubise iki? Tega amatwi, umugore wanjye ava sositomate. Ntabwo uzongera kugura inyanya. Iyo yishimye araseka we tagira ni Niba ari ibyishimo nka biriya, Imana izabimpushe utayimara. Ahubwo reka tumanuke, ubu na ka cyayi kahiye, ubundi nkuzimane nk'umushyitsi. Ugende. Ugende. Siporo man twazigize umwuga. Core, ntiyibagiwe. What? Reka nsubire ku kabari, mvuyeyo ntishyuye. Ahubwo core, genda ugateke, ndaje. Ngiye ku kabari, mvuyeyo ntishyuye. Kuva na kera uri Kanamarira inzoga. Reka nigende. Kanyahutema. Nawe utyo. Kanyahutema. Mo sọ fún yẹ ẹ, mo sọ fún yẹ. Ku Kirezi TV maze igihe nishima, Ikirezi utuma nishima, maze igihe nishima, Gasikira utuma nishima cyane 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 cyane. Yowe mbona unkwiriye, ugiye umenya narira, izo ni zo nzozi zawe. Ndamucucuraho, ndi bugere ndabigurisha byose ntibijye mu n'ubu butenge abusigarane. Ubu butenge nibwo yanguriye, atazavayo akabigira urwitwazo, nabyo bisigarane. Oh no. Ibyitwa ibyanjye byose naguze ndabijyana. Aya mazi ndayatwaramo, kuko ndayatwara ntera, kuko byose ni njyewe wabiguze. Zanjye rukumbi zanjye, uranseta imbavu nkumva ziranze, Gasikiri wanjye, ikirezi cyanjye, uranseta imbavu nkumva ziranze, Gasikiri wanjye, ikirezi cyanjye, uranseta imbavu nkumva ziranze, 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 maze igihe nishima, ikirezi utuma nishima. Uhagaze se? Nyamara Gasikiri wasaze, ko twavuganye kuri bw'ibihene wazanye umutimbwa? Wasara agasara ibyasenya amadari, iyi hene ifite ibinyama oje amarondo tatuye umutibwa wacu. What? Ehe, kuva na kera nitinyira imbwa, gumana n'imbwa zawe. Gatinya bene wanyu baba bafitiye mu kabari, gusa ugiye utamaye ku nkoko imwe nanjye ndinda ndinda. Nanjye mwinsiga mwabajura mwe, nabonye mufite n'inyama z'inkoko. Cyane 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 cyane, ibyo ukora byo ni byiza, umutima wanjye wawufashe bugwate, ufite abakinnyi beza, ibikorwa bakora byose njya mbimenyera, Gasikiriwe uransekeje, oya, Gasikiriwe ku Kirezi we, oya. Yego kumana igikobwa, ko ndeba ibi bintu byakwishe byose, zana ngo uture sha mama. Si umuntu mwiza nkawe yikorera ibi bintu byose koko? Yego kumana, ninde ubu wabikwikoreje? Ndeba bisa na nabi. Nyine impamvu bisa nabi, iyi safuriya nabanje kuyitekamo kugira ngo ntesitinge nyine ndebe yuko bidapfumutse. Niyo mpamvu ubona biri gusa nabi gutya, kugira ngo ninyigurisha umukiriya atazagira ikibazo. Ino jyaga rero numva urabona nyine ko nanje kuyinyweramo igikoma. Agakoma. Nabanje kuyinyweramo kugira ngo nyine ndebe yuko nayo nta kibazo ifite, ariko nayo wayigura, ntabwo ihenda cyane. Iyi ni ibyombo nyine, ariko ibyombo byo nyine birogeje, nabyo nari nabanje kubiriraho ubugari kugira ngo numve ko buryoshye. Niyo mpamvu ubona biri gusa gutya, ariko wagura nyine nta kibazo, ni ukuri. Akomana igikobwa, haguruka shambanze ndebe. Ubu se urumva nagura koko? Urumva koko nagura ibi byombo byonyine nkagusiga? Sha zamuraho gatoya ndebe mana ukuntu uri cyiza, eh? Ariko mana. Oya, wowe gura nta kibazo. Oya, turagura, humura. Oya, gura, ni ukuri nta Ndagura, nawe ndagutwara, humura mama. Uzi Ngenda ukuntu uri ahenze. cyiza, eh? Ngenda ahenze, ntabwo Sha wayabona. hindukira ndebe mama, mama dore inyuma, ni butu wallahi chérie. Gura nta kibazo. Ntabwo nagura ibi ngibi ngo nsige umukobwa mwiza. Uranjyana Ni ukuri nabyo? kw'Imana ndagutwara. Ndahira. Do ndakabura data wa Rwambuye, mana yanjye, ariko mana we, kuko mana yanjye sha nta do, ni ukuri kw'Imana, ubu se mfukame, ni ukuri ntabwo mbisiga pe. Turajyana. Ni ukuri kw'Imana, do ndakakubura, ntabwo nabyemera gusiga umukobwa mwiza nkawe pe. Niho tugenda ujya kunyishyura. Ndanagutwaza, humura rega, humura, ntabwo wagenda wikoreye wahuye n'umusore w'ibogari, nawe uri cyiza, ntabwo nagusigira Genda nta umusore. kibazo. Gashwingi. Maze igihe nishima, ikibazo utuma nishima. Maze igihe nishima, gasikira utuma nishima cyane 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 cyane. Ikirezi TV, kora sub, sinzagutenguha, nzagusetsa bikurenge. Ibyishimo byawe ni ingenzi, nibyo dushyira imbere. Wakinifu, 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 ubu wari uri hehe igihe cyose nakomanda? Akira, akira, nturamushyira. Boss, iki cyana se urakisengereye? Wagiye ureba ibikureba, kinifu, ko wananiye iby'icyana urabireba iki? Fata, fata. Babarezi nari natumye ku ifamu baje? Eh, baje, baje, ntari. Yego, babwire baze bakira umushyitsi. Ukora share, kora sub, Ikirezi ntituzagute. Mbese za demo wadutumye ngo twibe twazize? Urabeshya, inkoko ninjye wari wayibye. None se ko nabatumye inkoko n'ihene, abagore mwonsa ni inkoko gusa? Kirisito wakiranukiye mu isi bakagukubita bakuziza ko wibye imbaho, izi nkoko si izangera. Ya baba, boss, urabizi gasikiri tujye kwiba ihene, aho kujya yiba ihene yiba imbwa, ni ukumuhindura nk'uhindura akahunga idahiye y'abanyeshuri, nabwo bikabari. Rata boss, va kuri kiriya kiguryi, buriya uri bwajye ku nyama y'imbwa, uzi ko nikaranze neza noneho twebwe nk'abakwiye twari kukarangira neza. Noneho irambwa ifite amata, igenda ikura mu Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi, nawe rero n'ikibwakazi ushaka wanakigira n'umugore nyine, ukongera kuri uyu mudiru nyine. Ariko uzi ko imisozi ariyo idahura, burya abantu bo bahura. Reka nze nkwereke.